Bahaye ikaze mwese abakurikiye Excellent TV yaba bakoze subscribe ndetse nabagiye kuyikora muri aka kanya aka rero ni ka kanya keza Excellent TV ibagezaho utuntu n'utundi uyu munsi rero tukaba tugiye kubagezaho akamaro k'indimu indimu kimwe n'izindi mbuto ni bimwe mu biribwa bifite akamaro gakomeye cyane ku mubiri w'umuntu cyane cyane iyo ziriwe neza kandi mu buryo buhoraho aha kuvuga uburyo buhoraho ni kuvuga ngo buri munsi umunsi ku munsi Imbuto rero zikaba zongera ubudahangarwa bw'umubiri ese buzo gute ibi nibyo tugiye kurebera hamwe mwibutsa no gukora subscribe ni mutari wayikora uyu munsi rero turibanda cyane ku rubuto rw'indimu ubushakashatsi bwakozwe na laboratwari zikomeye cyane ku isi bwagaragaje ko indimu ikungahaye kuri vitamine C iyi vitamine C rero ikaba ifite akamaro ko kurinda uturembangingo tw'umubiri cyangwa se ko kwita abasirikare mu rurimi rw'amahanga ni cells ndimo ni ingenzi cyane kuko rutwongera vitamine C bityo bigatuma biturinda indwara zitandukanye twavuga nka kanseri inkorora grip umutwe cyangwa se umunaniro ukabije uretse vitamine C indimo ikungahaye cyane kuri potassium acide folique calcium vitamine B gatandatu, phosphore, magnesium ndetse n'ibindi. Ibi byose bikenerwa no mubiri. Gufata rero urubuto rw'indimu mu cyayi, mu mazi y'akazi yaze ni byiza cyane kuko bituma vitamine C igera mu mubiri neza kandi vuba. Aya mazi rero arimo indimu meza cyane ingira kamara cyane aho bifasha mu igogorwa ry'ibiryo no gusukura urwungano ngogozi ibi ku bantu bagira ikibazo cy'ibiryo bitinda mu nda uyu ni umuti gusa abatagifite bayakoresha bikagenda neza kurushaho ikiribwa gikungahaye kuri vitamine C indimu ikaba ifasha uruhu rwacu guhangana n'imirasire y'izuba indimu kandi ifasha uruhu rwacu gusa neza aha ni ukuntu ifasha mu isukura ry'amaraso bityo bigatuma uruhu rwacu rusa neza cyane indimu kandi ifasha uruhu rwacu kutazana iminkanyari amazi arimo indimu rero atuma uturemangingo tw'umubiri ndetse n'umwijima bikora neza bityo bigatuma imyanda cyangwa uburozi bwaba buri mu mubiri bisohoka vuba vuba indimu kandi ifasha mu kugira impumuro nziza mu kanwa aha ngaha ni ukubera aside yifitemo ibice za mikorobe zishobora gutuma mu kanwa hanuka kandi indimu ifasha no kugabanya umubyibuho ukabije niba ubyibushye cyane uyu ni umuti wa mbere mu gihe kandi utabyibushye ntibigutere ubwoba ngo urananuka kuko aha ngaha wakoresha igice cy'indimu mu gihe umuntu ubyibushye cyane yakoresha indimu yose nta ni ukuvuga ngo niba uri hejuru y'ibiro 70 wakoresha indimu yose mu gihe kandi uri munsi yabyo wakoresha kimwe cya kabiri cy'indimu kandi zivura inkovu zo ku mubiri zaba zaratewe n'uduheri aha ngaha ni ugufata umutobe wayo ukagenda uwusiga ahari inkovu mu maso yawe cyangwa se ku mubiri indimu kandi yifashishwa mu gukora salade rero murabyumvishe ko indimu ifite akamaro kenshi gatandukanye ku mubiri w'umuntu
muyirye rero ndetse n'abatajyaga bayirya muyirye buri munsi kugira ngo mugaruze igihe cyose mwamaze mutayirya. Ya mbibutsa gukora subscribe kuri Excellent TV kugira ngo mujye mukomeza kugezwaho video nk'izi. Mwari kumwe na Multitalent mupenzi Excellent TV.